Nyagasani Yesu nabane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Luka. Igihe cyo kubyara kigeze, Elizabeti abyara umwana w'umuhungu. Abaturanyi na bene wabo bumvise ko Nyagasani yamugiriye ubuntu, bafatanya nawe kwishima. Ku munsi wa munani baza kugenya umwana, bashaka kumwita Zakariya nka se. Ariko nyina aravuga ati, oya, aritwa Yohani. Baramubwira bati, nta muntu wo mu muryango wanyu wigeze kwita iryo zina. Nuko babaza se mu marenga uko yifuza kwita umwana. Zakariya yakakabaho maze yandikaho aya magambo ati, izina rye ni Yohani. Bose baratangara. Ako kanya umunwa we urabumbuka n'ururimi rwe ruragobodoka, maze atangira kuvuga asingiza Imana. Nuko ubwoba butaha abaturanyi babo bose n'abo mu misozi yo muri Yudeya, bakwiza hose ibyabaye. Ababyumvaga bose bakomezaga kuzirikana mu mitima, bibaza bati, uyu mwana azamera ate, ko ububasha bwa Nyagasani buri kumwe nawe. Umwana uko yakuraga ni nako yungukaga ubwenge, nuko yibera ahantu h'ubutayu kugeza igihe yigaragaje imbere ya Israheli. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Tukigitangira igitambo cy'Ukaristiya, nabwiye ko uyu munsi mukuru muri Kiliziya twizihiza isabukuru y'amavuko ya Yohani Batista. Ubundi usanzwe abandi batagatifu bose tuzi twizihiza umunsi bagiriyeho mu ijuru, umunsi bapfuye bajyanwa mu ijuru nk'abatagatifu. Ariko Yohani Batista we afite umwihariko, we twizihiza n'umunsi w'amavuko ye. Abafite icyo cyubahiro muri Kiliziya ni Yesu Kristo twizihiza Noheli itariki 25, murabizi, Kristo wa 12, n'umubyeyi Bikira Mariya twizihiza itariki 8 z'9, na Yohani Batista twizihiza uyu munsi itariki 24 z'Ukwakamena. Yohani Batista rero ntasanzwe mu kwemera kwacu. Yohani Batista umuhanuzi wahanuye mu isezerano rya kera, agahuza n'isezerano rishya, yerekana Yesu Kristo uje gucungura, uje gukiza isi. Kandi koko turabizi ko isezerano rya kera rifatanye n'irishya. Isezerano rishya ryari ryihishe mu rya kera ritarasobanuka neza. Ibyo dukunda mu isezerano rishya, gucungurwa, kuba abana b'Imana, impuhwe z'Imana, kunga ubumwe n'Imana, ibyo byose byari byihishe mu isezerano rya kera. Ariko twe tukaba dufite amahirwe kuko turi mu isezerano rishya, ubumenyi bw'Imana bwose bwatugezeho. Ahasigaye nitwe tuzinanirwa, naho ubundi twe byose Yesu Kristo yarabiduhishuriye, yatweretse urukundo rw'Imana aho yatweretse ku musaraba. Byose yarabidusobanuriye, yarabitwigishije. Ntitukaba abapfayongo, niko nababwiraga. Yohani Batista rero natwe atwibutse ko dufite umuhamagaro udasanzwe. Nababwiraga ko kenshi na kenshi twibuka twese isabukuru y'amavuko, nibuka isabukuru y'ubusaserdoti, nawe ibuka isabukuru ya mariage, ukibuka uwo munsi. Ariko uwakubaza
umunsi wabatirijweho wenda bamwe baravyibuka ariko abandi ntabyo bazi anayo mpamvu iyo tariki nayo tugomba kuyibuka tukayizirikana tukajya tunayiserebura tukibuka aho twabereye igihe twabereye abana b'Imana ko batisimu ituma iduha ububasha bwo kugira ubwenegihugu bubiri turi abana mu miryango yacu nibyo ariko noneho batisimu tugira abana b'Imana ni ibintu by'agaciro rero tugomba guha agaciro ariko cyane cyane duhereye kuri Yohani Batista. Yohani Batista rero muri gitamo cy'Ukaristiya tumusabe natwe twisabira kugira indangagaciro ze. Yohani Batista yari umuntu wicisha bugufi uba mu Mana mu isengesho. Yohani Batista ntabwo yabeshyaga, ntabwo yari umugabo wabeshyaga abantu baje kumureba ku bwinshi ndetse n'abakomeye abafarizayo abigisha amategeko bose bakaza kureba Yohani Batista akababwiza ukuri. Abasirikari bakaza se tubigenze dute, kimwe ntimuzajye muhutaza abantu, muzajye mubeshwaho n'umushahara wanyu, ntimukarye ruswa. N'abandi benshi bose baje kumureba mu byiciro binyuranye bose akababwira inkuru nziza nta atabogama atabeshya nta wabera. Nabyaje kuzira muziko yabwiye Herodi ko atemerewe gufata umugore w'umuvandimwe we. Nabyaje kuzira muziko yazize ukuri. Hari naho yabwiye Yesu rwose ari muri gereza yamushaririye amutumaho ati se ni wowe tugomba gutegereza cyangwa se n'undi dutegereza undi. Abona uwo yari ategereje we na Yesu Kristo yamubonaga bituma abura ukwemera. We yari ategereje umuntu w'imbaraga uzaza kubakiza ubwo buretwa bw'abaromani n'iki, akabona ahubwo we arengana. Nibwo yatumyeho ati se rwose ni wowe cyangwa dutegereza undi. Yesu Kristo aramubwira ati mugende mubwire Yohani ati impumyi zirabona n'abandi benshi n'ibitangaza by'Imana birakorwa kanoneho ingoma y'Imana yabagezemo rwagati. Natwe muri gitamo cy'Ukaristiya dusabe kugira ngo twishimire ubukristu bwacu. Ubukristu bwacu ni ubw'agaciro. Dusabe kugira ngo ubukristu koko tumenye izo ndangagaciro z'ubukristu, tumenye naho agaciro k'ubukristu ko ari ibintu twahawe ku mpuhwe z'Imana ariko tugomba kwishimira.